Muri iki kinyejana turimo, ndetse ku mugabane wa Afurika by'umwihariko mu Rwanda, hari ikibazo gikomeye cyo kubasha gukoresha uko byagenwe bimwe mu bigabanya ububabare cyangwa se ibyifashishwa mu kongera umunezero, bikagira ubwo birenga urugero rwagenwe bikabyara ingaruka mbi, bikitwa ibiyobyabwenge, ndetse bikaza no kuvamo izindi ngaruka mbi nko kubikuramo indwara, kugira imyitwarire idasanzwe nko gusinda, kwiyandagaza, ndetse byatinda imikorere y'umubiri wabo ikabinangira, baba batabikoresheje bakamererwa nabi kugeza igihe bafatiye inshuro nyinshi cyangwa agapimo ka ngombwa kugira ngo babashe gusubira ku murongo. Magingo aya, kuko tutabivuga byose ngo tubirangize, twabahitiyemo kubanza kuganira kuri alukoro zimenyerewe mu Kinyarwanda ku izina ry'inzoga, tutavuga amoko yazo, ahubwo twibanda kuko zikoreshwa mu buzima busanzwe byemewe n'amategeko, ndetse n'uko bigenda iyo zikoreshejwe mu buryo butanogeye, uko bigendekera nyiri ukubikora, ndetse hakagaragazwa aho zikora n'ukuntu butandukanye zishobora guhemukira nyine nyiri kuzikoresha birenze urugero. Ibisobanuro ku nzoga ku buryo bwa rusange. Ikintu bita inzoga ni ibinyobwa birimo alcool. Inzoga navuga ngo yagize ibyago byo kubona za étiquette mbi abantu bayishyiraho bitewe n'ubutamenya. Twebwe uko dufata inzoga, nk'imwe muri produit duporopoza abashyitsi batugana, inzoga tuyibona neza. Inzoga numva ari ikinyobwa umuntu anywa kikaguhindura mu mubiri no mu mutwe, hakaba igihe yagutera umunezero, hakaba n'igihe yagutera amahane. Inzoga ni nk'umubyeyi, inzoga ni nk'umwana, inzoga ni chérie, inzoga ni sweet, inzoga ariko mana yewe. Hari abayinywa baba mu cyaro, hari n'abayinywa baba mu mujyi. Ku bayinywa baba mu cyaro rero, inzoga ni ikintu gishimishije cyane, kuko ngira ngo niyo umuntu wo mu cyaro ataba azi gusoma cyangwa kwandika, ariko iyo yayinyweye yandika 8. Ni ikintu cyiza rero, ni ikintu kinashimisha cyane, kuko nko mu mujyi ho usanga umuntu uyinyweye afite akamodoka, wagiye mu ibara urayinyweye, none ugiye gutaha, kubera wa muvuduko wayinywanye, niyo ugeze mu modoka ukoresha excès de vitesse. Urumva rero burya bajya banavuga mu Kinyarwanda ngo aho gutinda mu muhanda watinda mu bitaro. Inzoga njye mbona ni ikintu umuntu yari akwiye kunywa. Ikindi navuga ku bijyanye n'abo mu mujyi, inzoga uzareba umuntu wayinyweye ari kuri stade. Niyo mpamvu njya ngira igitekerezo ngo amasitade bajye bayegereza utubari, bityo noneho umuntu ajye ajya gufana muri stade yaciye mu kabari, afite ka pression, noneho n'ufana ikipe ye aze kuyifana kugira ngo ize gutsinda, kuko bigaragara ko Abanyarwanda iyo bari mu masitade bwa bwitonzi bwabo batavuga, kandi ngewe mba nshaka kugira ngo basakuze, bavuge, ikipe itsinde. Bityo noneho kubera na rwa rusaku na ka kavuyo ko muri stade, n'abashinzwe umutekano babona akazi. Alukoro kuri njyewe ikintu numva ni ikintu gishobora guhindura umunezero mu mubiri wawe. Ababifitemo ubumenyi butandukanye baraganira ku nzoga ku buryo bwisanzuye. Ibitoki muri byo byibitsemo amasukari, bikibikamo nanone umutobe nyine. Uwo mutobe ukoramo mu nganda cyangwa se ku buryo busanzwe bazakoramo inzoga. Amasaka ku mwihariko wayo yo akize cyane ku bintu bita poroteyine, hakabamo n'urugero rw'amasukari, ariko ku rugero ruri hasi. Tujye nanone ku kindi gihingwa bita houblon. Houblon nayo ni igihingwa cyo kitanahingwa inaha mu bihugu byacu, bihingwa mu bihugu bimwe na bimwe nk'Ubudage, Ububiligi n'ahandi. Houblon kubw'umwihariko wayo mu kamaro imara mu gukora inzoga, ituma habaho ikintu bita bwa buryohe abanywi b'inzoga bumva buturuka kuri iyo houblon bashyiramo. Iyo ikize ku bigendana n'amaporoteyine, habamo poroteyine ku buryo buri hejuru gato, hanyuma hakabamo n'amasukari make. Malt rero ubu ni izina riva ku bindi bihingwa biba byatunganyijwe bikitirirwa, bigafata iryo zina. Twavuga harimo igihingwa bita orge. Orge rero. Hari uburyo bayitunganya ikaza gufata iryo zina rya malt, kuko haba harimo amasukari. Turumvamo za maltose, dextrose n'ibindi byinshi. Inzoga ni ikinyobwa icyo cyose kirimo alcool, utitaye ku gipimo cy'iyo alcool. Alcool ni produit chimique, iba mu byo bita chimie organique. Ubirebye uko byanditse hariya, iriya ni atome de carbone, ziriya ni hydrogène eshatu, iriya ni atome de carbone, ziriya ni hydrogène ebyiri, iriya ni composé bita OH, ari nayo propriété chimique y'ama alcool yose muri rusange. Rero ethanol yo ifite iriya formule chimique uko muyireba. Hari ubundi bwoko bwa alcool bita methanol, nabwo dushobora gusanga mu nzoga. Yo ikozwe na atome imwe ya carbone, hanyuma na atome eshatu za hydrogène, n'iriya groupement OH nababwiye, ya yindi nyine propriété ya za alcool zose. Imineke, amasaka n'iki byose bihinduka inzoga iyo bamaze kubaho processus chimique bita fermentation. Iyo fermentation ni uburyo isukari ihinduka alcool. Akenshi biba habaye fermentation ikozwe na za microorganismes bita ama levures, uriya musemburo bashyira mu nzoga, bashyira mu kigage, cyangwa se kwa kundi bafata umutobe w'ibitoki bakawutara bagashyiramo imbetezi, ni wa musemburo baba bashaka kugira ngo hazabe iyo fermentation. Iyo fermentation rero niyo ifata ya sukari yari muri bya bintu twavuze mbere, yari muri wa mutobe wavuye muri ya mineke, cyangwa se muri ya fu yavuye muri ya masaka cyangwa ibigori. Habaho iyo procédure bita fermentation, noneho ya sukari ikaza guhindukamo icyo bita alcool. Ushobora kubona inzoga yawe irimo ethanol ivanze na methanol. Akenshi methanol ibajemo bitewe n'imbuto zimwe na zimwe zigira uruhu. Ntabwo mvuze igihu cy'inyuma, mvuze babyita uturemangingo, ngira ngo ni ama cellules agize iyo fruit, agira agahu k'inyuma bita pectine. Iyo pectine iyo ibaye fermentée, akenshi itanga methanol aho gutanga ethanol. Mu buryo bwo gutandukanya ethanol na methanol, babitandukanya bakurikije ibyo bita propriété physique, navuga uburyo tubibona physique. Ni ukuvuga ngo iyo ucaniriye ya mvange yawe, ya divayi yawe ibonyemo ethanol na methanol, iyo ubicaniriye, methanol igira icyo température d'ébullition, cya gihe itangira kubira izamuka. Ifite température d'ébullition iri kuri 64.7. Urumva yo iri hasi. Noneho methanol yo, ethanol nako, ikagira température d'ébullition iri hejuru ya 68, 68. Icyo gihe rero, mu buryo bwo kubitandukanya, ushobora gufata ya divayi yawe umaze gukora fermentation, ukayicanira, wageza kuri degré 66, ukayistabiliza, noneho ukareka ya methanol ikavamo. Iyo ivuyemo, icyo gihe usigarana ethanol, usigarana divayi yawe irimo ethanol yonyine. Noneho ukaba wayitunganya, ukayishyira mu macupa nta methanol irimo. Naho ku ma liqueur ho, ni ukuvuga ngo noneho ni ugufata ya alcool bagasa nkaho bayikuye muri ya produit yabaye fermenté, noneho bigatanga ikinyobwa cyitwa liqueur gifite alcool nyinshi kurusha bya bindi byombi. Aribyo bakwita mu Gifaransa, yenda ntabonera izina mu Kinyarwanda, bya oxydation bigenda biba mu mubiri. Ibyo bintu umubiri uba wabihinduye, wahinduye ibyo twariye, wahinduye ibyo twanyoye, akaza ibyo bintu wabanza kugira ngo ni nk'uko mu magambo adasesenguye wavuga ko nayo ubwayo, umubiri nawe ubwawo wikorera alcool, ariko ku rugero ukeneye kugira ngo impinduka ziba mu mubiri w'umuntu, impinduka ziba mu byo bita ama cellules, bibashe gukorwa. Inzoga ni alcool, noneho hakabamo ubwoko bwinshi bwa alcool. Hakabamo alcool éthylique dukunze guhura nayo cyane mu kazi kacu kajyanye n'iby'ubuganga n'iby'ubupharmacist. Hakabamo na alcool zindi zikoreshwa mu bundi buryo, arizo bacana.